Ntiyagenze ikibaya cyose, imfizi zinyura mu mashyamba, zigisha ibitambambuga kugenda. Inkuba yegeye inkombe, nsanga zirwanira gutaha. Ejo bundi bagize ngo nta nka yica umushumba, ngo yishe ibyago rwa Karimundi, mukubitira ihembe mu Rwanda, imurenze uruhimbi, ngo ni kimwe cy'abakarekare zagukuye mu ihigiro. Ikura wanduye kure yawe, kurasa n'isimbi ku isonga. Icyo kinyoni cy'abarenga cya Nyamba we, ntigikanga abavomyi, ntigikanga abavuma. Ikura wanduye kure yawe, kurasa n'isimbi ku isonga. Mbindi igitondo mu iriba, mbindi igicuba mu iriba. Iyo ni inka y'ineza mugendashamba, yiragira ikiciro, yajya mu marembo ikavumera. Yagenze ikibaya cyose, imfizi zinyura mu mashyamba, zigisha ibitambambuga kugenda. Inkuba yegeye inkombe, isanga zirwanira gutaha. Ejo bundi bagize ngo nta nka yica umushumba, ngo yishe rubyago rwa Karimundi, mukubitira ihembe mu Rwanda, imurenze uruhimbi, ngo ni kimwe cy'abakari karenga zagukuye mu ihigiro. Bose ko rero ndagira ngo mbwire Denise ko umugabo atinya inzara mu rugo iwe, umugabo atinya inzara mu rugo iwe, inzara igatinya amenyo, amenyo agatinya amabuye, amabuye agatinya inkuba, inkuba igatinya umugano, umugano ugatinya amazi, amazi agatinya ifu, ifu igatinya umwuko, umwuko ugatinya umugore. Umukobwa wanyu ntituzamuhari. Maze rero rwose kunkundira n'abantu babyeyi, abantu baduteranyirije hano, abantu basaza bose baje kugarukira Bosco na Denise, ariko agira ngo ducunguze uburyo umwete tugenda amasaha yakuze. Nkundira nka wa mukristo wabwiye Yesu uti nunkorere kuri roro yanjye umpeshe umugisha, nanjye nkura mu ruhara rwanjye umpeshe umugisha, njye kuvuga urugero nagenze uko rwangendekeye. Murakoze, murakabyara. Simvuga amagambo menshi, nagira ngo umye ngende cyangwa umusaza. Ntago tuvuga amagambo menshi, sinjya kubeshya, ntago twatojwe kubeshya, ntago mvuga amagambo atandukanye nk'aya mbere. Nkundira mbe nka mukristo wabwiye Yesu uti nunkorere kuri roho yanjye umpeshe umugisha, nanjye nkorera kuri ino nkuru yanjye umpeshe umugisha, njye kuvuga urugendo nagenze uko rwangendekeye. Murakoze, mwakabyara. Umugongo wahetse inka ntabwo ugiye guheka ibiryo. Reka nanjye mpe mushiki wanjye ntwaze, nanjye igira untwaze shaho, ungende inyuma, singiye kuvunwa n'ibiryo. Atama ya Gakenyero nkenyeza mawe nigendere, musaza wanjye mpagakoni, murumuna wanjye namerekeza iwe, rubanda rugera yawe n'umugore yewe rwagere w'abandi, rubanda rugera yawe gure baragiye. Gatarama ya Gakenyero nkenyeza mawe nigendere, musaza wanjye mpagakoni, murumuna wanjye namerekeza iwe, rubanda rugera yawe n'umugore baragiye. Murakoze, murakabyara. Murakoze. Rufonsi ukagira Imana badukwereye inka n'akarogaro bimbuga, inka ziturutse denda zishimye perezida umutane wazo kandi iruhande rwazo. Rero mu magambo magufiya, inka ndazivuga amazina yazo, zivuga amahamba, buri nka yihe igisingizo cyayo. Ariko mbere yose yo kugira ngo mvuge amazina yanjye, bitwa Muyangwe Pimari, Muyango wa Gahima, Gahima kanzira Muhindo, nzira Muhindo ya Sengabo, Yabuzinga ya Sengabo, Sengayo Nyabuninga, Nyabuninga bwa Rusake, Rusake bwa Burongo, Burongo bwa Nsoro, nka ndi umuyigi ya Musoro. Bantu barwimbo reka mvuge amahamba rero yawe zirimo inka ishigirije ibyara inyana zihinduwe nziza cyane shigirije ibyara inyana zihinduwe nyamitanga shimazi rugangaziro rwa mbere zuri mfizi mukubita ibwami bitega mukuringa zirimo inkubi zirusha ibigurira kwishanga ibigembe inkuba itaraha mu mbuga bakayikunda ikagira imbabazi yitunguka ni inkuba yarwiriza umuhura zirimo rushinga abanyahunga ya murima umutego wazintonye intore zigabye mu itorero zirimo imvubu rirangwa n'ubumwe impunga y'urwondo impunga rukaba zirimo intambira bikuye umugongo mugari nyina busenga zirimo intubu ikicugwa n'ingwa rikaririmba rizambaye ingoromoro n'inka mama ndakarogora ibimbura barabasha kuramba rw'inka ruzaza ntizarutega mu karabo umugondo muremure ikaba ubusokwe ikazareta ubusoro itera mu kimbo cya mukuru wayo mu kuyangondo ikoma inkokora hasi ibaruka umutavu mukuru wahita intore wera umubiri mbe kiragweragwera niyo mu ngomba kigore kiri mwanda uvuye irya ruguru kigega kiturirwa n'igimbi nka mwaragiye abagabo nawe uri imbimbura byarusenguriye inzovu biriya nganga n'inkwani ingoga ingamba bazishinze mu mariba ni rusengo rwose murimba turayigira mbambura intwara ishyamba ryameze biriya nka y'Imana ni rubanda mu mbundi ikaba Imana tukayambaza nkunda yuko igira urugo ririmbana ku rugendo igira n'urundi iseguye abagenzi.